Murage TV. Tubahaye ikaze mwebwe mwese abadukurikiye ku Murage TV nkuko bisanzwe turi mu karere k'imisozi miremire n'imigufi ya Minembwe. Uyu munsi rero tubahaye ikaze gutegera ikiganiro na Chef Muhire Meshake kuva mu Turambo nkuko mubizi mwebwe mwese. Afite ikiganiro cyiza murararitswe abari ku migabane yose kugikurikirana. Rero reka tutabatindiye tubanze tumuramutse mwaramutse Chef. Mwaramutse munyamakuru. Murakoze cyane nyuma yo kukuramutsa ari ikiganiro dukeneye kubaza. Nkamwe abasuhuke bavuye mu mibunda mukaba mugize imyaka ihaje kuba ine muri kano karere mwarahungiye hano, ubuzima bumeze gute, icyizere mufite ni kiye cyo kuzusubira mu mibunda, murabona ibintu bibazo bizarangira gute, ni kiye icyizere mbese ubona mushobora kuduheza muri ibi bihe twaba turimo rero, kugira ngo abaturage nkamwe mubaserukiye ni kiye icyizere mubaheza. Urakoze umunyamakuru nkuko uvuye kubitubaza. Muzukuri akarere k'imisozi yacu miremire n'imigufi twahuye n'intambara zikomeye, tugize imyaka ihaje kwegera itatu tuvuye mu karere k'iwacu ko muri Mibunda. Ariko rero na mbere yaho hariho intambara, ubu rero turi nko mu cyiciri gihaye gisanga imyaka ine itanu turi mu bibazo by'intambara byo muri imisozi. Abantu bagerageje kubona abayobozi, amanama yarabaye, amadelegasiyo yaraje, ntacyo kitavuzwe. Abizi bifaransa barabivuze, abizi biswahili barabivuze, abavuga mu mvugo zacu barabivuze, ntacyo kitavuzwe. Ariko muri ayo magambo yose Dawidi we yavuze neza, turagenda tuvuga ibintu by'ijambo ry'Imana kuri none, kuko tugize iminsi tuvuga iby'amanama masare twarabivuze twaravuze. Ariko nyuma yabyo twagiye dukora amareferense biblique, kuko twararebye tugenda dusoma mu myandikire, kuko wavuye kutubaza iby'isezerano ry'Imana, watubaje iby'isezerano ryo gutaha. Nuno hanyuma twibuka ijambo rivuga ngo Luka, muri Luka 1:37 riravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihe. Kuri ibyo rero nico gituma dufite umutima utuje, nubwo twahuye n'intambara, twapfushije abantu, twanyazwe ibintu, ntacyo tutahuye nacyo, kuko ibintu byose twaje gusanga muri Bibiliya byaragiye biheza abantu impumuro. Hari ijambo muri Zaburi 74 no guhera kuri 7 haravuga ngo batwitse ahera hawe, bahumanishije ubuturo bw'izina ryawe kubusenya rwose, baribwiye bati tubarimbure rwose, batwitse amazu yose yo mu gihugu twateranaga mu gusenga Imana. Imana ishimwe. Ayo ni amakanisa ariko ihumure dufite, kuko wambaje ijambo dutekerezanya ry'amasezerano dufite gutaha, duhita twiruka tuja gusoma muri Bibiliya, kuko yavuze ngo batwitse ahera ha amaombe yose yasengerwagamo yo mu bihugu byose kuva mu Rurambo ukagera za Mirimba, ayo maombe yose yagiye atwikwa, amatayu yose abantu babagamo, abasenzi b'Imana, abapasiteri bacu badutoje ibintu by'Imana, abayumbe bose bavugije ingunga muri iyi misozi, mu misozi miremire, uturuka mu Rurenge, uturuka mu Rurambo ukazuhambira kwika mu Rurenge, ugaturuka Imirimba ukagera mu Rurambo, ya marango yose yavugiyemo ingunga, amatayu yose yasengewemo, amatorero meza yari yariwatswe meza yasengewemo ku cyumweru, ya yandi yose bavuze ngo batwitse ahera hawe, barayatwitse, bahumanishije ubuturo bw'izina ryawe kubusenya rwose, baribwiye bati tubarimbure rwose, bibwiye mu gihe cyo kwimura Abanyendondo n'igihe cyo kwimura Abanyarurambo bika kubwegera, no gihe cyo gusenyera Abanyarugezi bavayo, no gihe cyo kudusenyera twebwe Abanyamibunda, baribwiye bati tubarimbure rwose. Nico gihe ijambo rivuga hepfo ngo batwitse amazu yose yo mu gihugu twateranaga mu gusenga Imana. Urumva ibyo ni ibibazo, ariko kubera
aya ma reference twagiye dusoma ni twasanze ibintu byose Imana yaragiye ibigira muri gari mwisa kuri ibyo rero hari wahandi kwijana na kwijana ni 15 ariko hakavuga neza haravuga ngo ntabe aritwe uwiteka ntabaritwe ahubwo izina ryawe abariryo uha icubahiro amen ntabaritwe twararize twahuye n'ibintu bikomeye twarapfushije abana barapfuye abandi barafunzwe abadamu barapfakaye abeza baradusize urugero rwose ariko ijambo ry'Imana Dawidi yaravuze ngo ntabaritwe Uwiteka ntabaritwe nubwo muri ibyo bibazo bimeze bityo ariko twagiye byose tubisubiza ku Uwiteka turavuga ngo ntabaritwe Imana izina ryawe gusa nubwo byose byagiye biba abariryo yabwa icyubahiro kuri iri jambo Dawidi kandi yavuze hano muri Zaburi 120 no kuri gatandatu haravuga ngo umutima wanje wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro hepfo kuri karindwi akavuga ngo jeweho shaka amahoro ngo ariko iyo mvuze bashaka intambara urumva twagiye amagambo yose Bibiliya yarayamaze twagiye tubana n'abantu twibwira ngo umutima wanje wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro ariko iyo tuvuze ibyiza abantu bagomba kutwica turatekereza neza neza hari abantu bagiye bashaka ibintu byiza iyo dutekereza njewe ntekereza amashuri Ebenezeri yubatse muri iki gihugu aragera kuri 100 araturuka za Remera akagera za Rusenda akagera muri Minembwe za Rutigita akagera muri Mibunda akagera ku Ndongo mu Rurambo Ebenezeri mvuze ijambo amashuri ayo yari amashuri meza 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 ariko kubera ko duturanye n'abanga amahoro iyo abantu bashaka amahoro abantu bahagutse intambara ibyo ni ibitangaza ariko byose twagiye duhumbika kuko ijambo ry'Imana mbere ryatubwiye ngo batwitse ahera hari ngo aho twasengera none se abantu bagiye batwika amatorero abantu basambuye amatorero y'Imana amatorero no kuva muri murere buriya twarahunze turagenda twika mu karere kepfo ariko turagaruka yarayakiri n'amatorero yari amakanisa y'ibyatsi ariko twasanze ariho ariko kuri none ubu kubera yuko tekinoloji yagiye ihaguruka mu bintu byose abantu bagize ubwenge babwira no mu bugome abantu burira amazu meza y'amatorero y'Imana amatayu amaobe arasera kubera izo rero reka turebe ahantu muri zateka avuga ati kuko nateje ubugogo iryo ni humuri nuko ibyo byose byagiye biba nyakubahwa journaliste nubwo ibyo byose byagiye biba Yeremiya yabivuzeho neza hano yaravuze 32 na 42 haravuga ngo uku niko Uwiteka avuga ati kuko nateje ubwoko ibyo zago bikomeye byose niko nzabisohoreza niko nzabasohoreza ibyiza nabasezeranije byose amen twavuze neza ngo twagiye duhura n'ibibi ariko Yeremiya yavuze ngo nubwo ibyo byose ngo byatubayeho ngo nubwo ibi bizage bituba ngo ariko nzaba ngo niko kandi nzabasohoreza ibyiza niryo jambo twavuze tugitangira rya teme twavuze ngo twavuze neza cyane twavuze wabajije ngo turabona gute ku isezerano kuko isezerano ry'Imana ririho niryo ruka yavuze ngo kuko isezerano tiryo basha guhinduka isezerano ryo ngo rigende imyaka n'imyaka n'ibihumbi ariko ryo tiryo kwibagirana ariko chef muhire Imana ni ukuvuga iki gipande uvuye gusoma bivuga ko kuko nabateje ibi byako
nuko ni mara duteje bitwahuye nabuzo muri muri kano karere ibyo gatubisoma no muri ni Yeremiya ga yaravuze ngo uku niko Uwiteka avuga ati nkuko nateje ubu bwoko ibyo byabo bikomeye zose niko zabasohoreza ibyiza nabasezeranije zose imana abaririmbyi bari mu kuririmba ngo rimwe na rimwe ngo imana izisa gahita kiri kumwe n'ubwoko bwayo rimwe na rimwe uramwumva neza journalist n'abazabyakira abazakurikira ibiki kiganiro tuvuga bazababanza kibakaza bavuga gusa ngo twanyazwe nk'ibihumbi ngo twa bibiliya dusanze amazu dusanze mu muriro biravuga ngo badutwikiye amazu umuriro uri muri bibiliya inka amatungo muzi igihe cya Yobu amatungo yanyazwe muzi ingamiya yari afite muzi abana ba Yobu muzi ukuntu Yobu yabi ibintu byari bimeze neza ariko nyuma yaho ibya Yobu ngo byagenze neza nicyo gituma Yeremiya avuze ni nawe ubajije neza cyane wavuze ngo se Imana yoteza abantu rimwe na rimwe ngo Imana izisa nk'ahita kiri kumwe n'ubwoko bwayo ibishatse kuvuga iki kugira ibishatse kugira ngo turebe imizerere ya n'ubu ngubu ubu hariho abantu benshi kubera izi ngorane twahuye nazo hari ijambo ry'Imana rivuga mu Baheburaniya ngo twatinze mu isi tuzayanduriramo hari ukuntu tamyanya yose kuma kubisoma ni ijambo riba mu Baheburaniya rizavuga ngo twatinze mu isi tuzayanduriramo ni nacyo gituma ijambo ry'Imana riza rivuga ngo kuja mu ijuru ngo ni uguca muri aduyi wawe murabona nawe kuvuga ubu ngubu turi mu magambo bavuga ngo yamare reconciliation turi mu magambo avuga ngo yimbabaze nuta nituta nitutababarirana ariko nubwo inka zanyazwe nubwo amazu yasambuwe nubwo amatorero yabaye nubwo twahunze igihugu nubwo abantu bapfuye ariko dushobora gukora dialogue tukanababarirana tukongera ariko nicyo gituma twaguwe neza ijambo ry'Imana muri Yeremiya ryavuze ngo nshobora kubagarurira ibyiza ngo nubwo muba mwarahuye n'ibibi Manishi ndumva ijambo ry'Imana ryagufashije cyane cyane witeguye neza ukurikije ibindi bibazo mwagiranye n'abapfuye n'ababembe uko banyaza inka zanyu uko basenye imihanda kuko uvuye kubivuga witeguye neza kubabarira twiteguye kubabarira kuko utababarira ntabwo azababarira kandi ibingibi ngo nicyo gituma bivuga ngo kuko nabateje birashoboka ko twotezwa n'amoko twari tubaye kandi birashoboka yuko undebera muri Yeremiya mirongo muri Ezekiel 36 no ku 10 Ezekiel 36 ku 10 tugende rero urabyumva ijambo wavuze ngo ryo kubabarira tutarasoma reka tubanze dusome ya Ezekiel 36 zabagwizaho abantu abizu ya Isiraheli bose koko kandi imidugudu izaturwa n'abasenyutse bazasubirana zabagwizaho abantu n'amatungo nabyo bizororoka bibyare kandi zatuma muturwaho nka mbere mbagirire neza iruti ya mbere maze mumenye yuko ndi Uwiteka n'ukuri zatuma abantu babagenda aribo bwoko bwanje Isiraheli namwe muzabe igihugu cyabo kibabere gakondo kandi ntabwo kizongera kubamarira abantu ukundi amen nubwo twahuye n'ibibi ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nzabagirira neza kuruta ibya mbere ngo kandi ntituzongera ngo gupfusha abana ukundi hano ijambo ryo rivuze ngo ntibizongera kubamarira abana ukundi nicyo gituma iri jambo wambajije ngo dufite amasezerano k'iyo gutaha turi mu gusoma muri bibiliya twarebye abana bapfuye badafite idadi muri iki gihugu ariko ngo tugere kuri iri jambo rya Ezekiel 36 ukagera ahangaha ku 10 hanyuma ukajya guhagararira ku 12 uruharangiza havuze ngo ntisizongera kubamarira abantu ukundi urumva twe tutazapfusha abantu muri iri jambo shefu hari ahantu numvise havuga ngo nzatuma abantu bazaza bakabahindura ubwoko bwa Isirayeli birashoboka kuko tuje gano turabihuza ijambo ry'Imana n'ubuzima turimo none hari aba ambasaderi b'ibihugu bitatu bageze hano Amerika Uburayi ndetse na Suwede bageze mu binembwe mufite icyizere kuko biriya bihugu biba bizana bishobora kugira icyo bihindura turagifite ninde muntu wari uzi kwabo abo bantu ba ambasaderi b'izo bihugu bitatu
Ninde waruzi ko bazoza gusura abantu bavuye ku Irumba. Ninde waruzi ba ambasaderi ko bazoza gusura abantu bavuye mu Karingi. Ninde waruzi ba ambasaderi ko bazoza gusura abantu bavuye mu Ibakura. Ninde waruzi ba ambasaderi ko bazoza gusura bavuye iwacu mu Turambo. Ninde waruzi yuko basohutse bamwe bavuye muri Kamombi Mutenja nabavuye Kabara Kabaragaheka nabavuye mu Rugezi. Nabavuye mu Ibakura. Abavuye muri Sansi nabavuye mu Mikenge. Abo bantu bose indirimbo gizivuga neza muri Okovu ngo watoka mirima watoka mabondi ngo kufika kwa Mungu ba ngo bazava mu nyanja bave mu mataba bave ngo mu myonga bose baje imbere y'Imana reka tubirebe niki gituma Imana yavuze ngo nzabagirira neza kuruta ibya mbere banzanye nutekereze uravuze ngo ibihugu bitatu byageze hano bije gusura umuntu wavuye ku munyi umuntu wavuye Mwibakura Kivu umuntu wavuye uzindambara zagiye ziba muri aka karere zagasibidikanye ariko Imana yagigira umugambi ku bantu nubwo twapfushije abantu ariko Imana iracyadufite isezerano ry'Imana cyumva ko hari ahantu twasome ngo nzagarura n'abari baragiye ngo bagaruke bature mu gihugu n'abacu bazumva aya majambo duhe tuvuga umuntu uri muri Canada bitegure kugaruka abo bantu baza umuntu uri muri Canada wabaga ku kabingo azagaruka yubake bazubaka amazu y'imitamenwa kuzatahuka abantu bazongera bubake mu rubuga hariya hariya tuya basigiki abantu bazagaruka bubake mu bijombo hari hatuya abantu bazagaruka mu gahunda abantu bazagaruka mu Rugezi abantu bazogaruka basubire kwirumba abantu igihugu kizuba kukoga ngo nzagarura bari baragi izabagarura ni nacyo gituma dusoma ama reference tukovuga ngo ma sezerano ryawe ibihe byose ngo iryo ngo tizaryibagirana izigenda rizarigenda ryiyiburura rigenda ryiyiburura rigenda ryiyiburura n'ubisezerano abana bacu bari hanze bagiye badukorera byiza twarabashimiye duhora tunabashimiye no ku maudio abadamu bari hanze abakazana bacu bagiye ba mama bacu bagiye abahungu bacu bagiye imfura zacu zose zagiye abapasiteri bacu bari mu bihugu byo hanze abagiye bose batugirira neza abantu bose bagende bibuka ijambo ry'Imana ruka bazagende basome aya magambo twagiye tuvuga ruka kuri mwe 37 riravuga ngo ntabwo ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga muri iri dufite isezerano yuko tuzosubira twubake abavuye kuri Mugono abavuye mu Magaja umuririmbyi yavuze neza ngo watoka mirima watoka mabondi kufika kwa Mungu baba abantu bazasubira tuzasubira ya matorero yose twasengeraga mu cyumweru yarari yaryabaga mu gatanga harya hose hagi hagira ibibazo aba arya yabaga mu rubarati ahantu hose igahororo abantu hose barya abantu bahunze bari kubwegera bazasubira barya abantu basenyutse muri bibogogo bazasubira bagaruke bature muri bibogogo icyo gihe ngo nzabagarura bose barya bari baragi ngo kandi sinzongera kubamarira abana bana Imana ishimwe urakoze nyakubahwa ariko chef muhire wewe ko uravuga ibi ko ndabona uri mu mwuka wagiye mu mwuka ariko batari mu mwuka bashobora kubona ibi bintu bavuga bidashoboka kuko bazongera bakagaruka bagatura kino gihugu mu gatura mu mibunda n'ahandi uvuye kuvuga hasenyutse icyizere ushobora kubaheza nabo kugira ngo bumve neza ko iki gihugu kizongera kikubakwa kigatura wewe uri mu mwuka ariko hari n'abandi batari mu mwuka badashobora kumva ko barabona abanzi baracyahari ko bararwana n'umunsi n'uwundi bakomeza gutera igihugu ubikuye ko urabona ikizere kizo kicyo bamanike nakubwiye yuko twagiye twakira abakuru nakubwiye ko twavuganye na leta abakuru bacu bose bakora muri leta ntacyo batakoze ariko tugarutse no mu bintu by'Imana tunagarutse n'amagambo yagiye avugwa mu butayu amagambo yagiye avugirwa muri Zanzovu amagambo yavugiwe muri Zagitave amagambo yavugiwe muri Zamuraha amagambo yavugiye muri Zamushojo abapasiteri basenze bapfukamye muri Zamushojo turabizi neza yuko amasezerano y'Imana ari muri kino gihugu aya magambo yo wavuze ngo se birashoboka kuko ngo Imana birashoboka ngo birashoboka yuko ngo hari Imana yo duteza ibintu nicyo gituma nahise nkubwira ngo rimwe na rimwe abaririmbye baravuze ngo rimwe na rimwe ngo Imana izisaka itake ku muntu ubwoko bwa inkoni yo kubita abantu hobi ibintu kandi inkoni ngo ikubitishwe yo gukubita ariko turabizi neza turabizi abantu basenze
nakubwiye mbere tugitangira ngo ingunga zavugiye muri ya misozi nubwo amatorero yacu arimo imbwebwe none nubwo ari mu rutagangurirwa nubwo dukomero twacu twabaye mu rutagangurirwa ariko isezerano ry'Imana ritabaki ahadi za Mungu zitasimana mura ingabano banyaga imikumbi ku rugomo murumvira ijambo wumvishe nyakubahwa Jurnaliste numvise hano Yobu yaravuze 20 na kane tona turuka no haruguru haravuga ngo ubwo ibihe bidahishwa ubwo ibihe bidahishwa ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose niyo yonyine bari mukuririmba neza makorasi ngo niyo ishobora byose iravuga ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose ngo niki gituma abayizi batareba imisi yayo waruma vuye kumbaza ngo se aba bantu ngo zendano bandi mumuka abantu bacu bose turabizi barabaritswe tuzi yuko ababyeyi bacu hari umuntu watuganire neza yaravuze ngo abantu bose ngo twonse amashereka ba mama ngo banwe ya meza turabizi yuko iki gihugu Imana yakigize amateka meza abantu bose amashereka ya ba nyina ya ba mama bavuye ku meza abantu baragasaniwe nabo subira inyuma nabo bamubuza ifu nabo kwibwira ibindi ariko umuntu wese wabaye muri imisozi miremire n'imigufi yose ari mu isezerano ry'Imana none gano nicyo gituma Yobu yavuze ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose ngo niki gituma abayizi batareba iminsi yayo aravuga hano kuri hepfo ngo hari wabimura ingabano abimuraga ngo bakanyaga imikumbi ku rugomo muzi ukuntu abantu banyaze imikumbi ku rugomo muzi ibipfura byabaga ku ndondo muzi ihene zabaga ku ndondo muzi inka zabaga muri mibunda muzi inka zabaga inganji uzinga zari mu rurenge zari zikumiriye uzinga zanyazwe ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo banyaga imikumbi ku rugomo ngo bakayiragira hepfo akavuga ngo bahuguza impfubyi indogobe yayo batwara inka y'umupfakazi ho ingwate urumva amagambo avuga y'abapfakazi hagasi akavugamo n'impfuzi bamara bakavuga ngo banyaze ngo imikumbi ku rugomo banyaze inka uru ni urugomo rwasambuye iki gihugu ariko urugomo kirwobuza isezerano ry'Imana ku ijuru urugomo ni rwobuza isezerano ry'Imana yo igihe cya Nowa yabwiye abantu ngo imvura izaba ariko abantu ntibabyumvishije umuririmbyi yavuze ngo bagira inama yo kubazanya batari ko se Nowa yobahaye avuga ukuri barasubira bonyine ngo bakikiranya bakavuga bati habe na gato dukomeze twinezeze aba banyaze ibi bintu ku rugomo bakatunga ibintu by'impfubyi by'abapfakazi inka z'imbyeyi zigateshwa inyana zazo zikarara zikigoroga nicyo gituma bari kubinezeza na cyage cyano ariko ntabwo babujije inkuge imvura yaraguye ngo buce no warinjira kurya no wayinjiye mu nkuge n'abantu biwe yarahoraga ababwira ngo yarababwiye bakaza bananirana bamakavuga ngo bati none Nowa yobahaye avuga ukuri bato oya bati habe na gato ntidukwiye kwemera dukomeze mu byo kwinezeza uku bagiye binezeza niko kwaba batunze inka z'inziyi izi nka z'amashimba bagiye bonkora inyana izi nka z'ibihogo ibi bitanga aya mapfizi ya mabevu impfizi izi nka bakinguriye mu mpango bakazica amabiri nguru ruko Yobu yarabivuze habyavuzwa ariko iri jambo wavuze rivuga ko nta jambo Imana yavuze ngo rihere iyo Luka yaravuze 1:37 iravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere nta jambo Imana yavuze nakubwiye ngo ingunga zavugi abayumbe bose basenze guturuka mu rurambo bakagera za n'agatete baje imirimba aba abantu b'Imana ziriya za kirumba nakubwiye ngo amasengesho yo muri muraha amasengesho basengeye muri Gitavi amasengesho basengeye muri za Gahoro amasengesho asengewe muri Mushojo utekereze Mushojo ukuntu wakonje indondo numara utekereza amasengesho yo mu Rugera cyumva ko mbaye ngenda akora ku mitwe ya karere numara utekereze amasengesho yagiye gusengerwa muri Zovu abantu b'Imana bamwe bagiye bazamuka bavi buvira bavi Bujumbura bavuye Bukavu abo bantu bose Imana yagikora umugambi nicyo gituma umuririmbyi yavuze ngo watoka mirima watoka mabondi kufika kwa Mungu ba abantu bose bagiye basenga ugende uhuza amasengesho muri muraha uhuze ayo muri Zovu uhuze ayo mu Rugera uyazana uyahuze nayo muri Mushojo uyazana uje kuyahuza
nayo nayo mu rubarati numaru yahuze naya naya bayumbe bagiye bacha ku makanisa numaru tekereza makorari yahora gacha ku makanisa amakorari aba amakorari 50 abantu 70 amakorari akiririmba abayumbe bacye muri aka karere bashorewe na mare n'abapasteli n'abarevera pasteli ariko hanyuma abantu bagashura umugambi w'urugomo wo gusenya amatorero none abantu mu rurambo bakaba bari kubwege abantu mibunda tukaba turi mu minembwe abandi bakaba bari mu Bugande barangaye abandi bari muri Kenya isezerano ry'Imana ririzahera nyakubahwa journaliste twavuze menshi tuyabwira leta ariko tureka tukubwire kuko wambajije ngo se turacyafite iciringiro cyo gusubira iwacu nicyo cyatumye nakubwiye ngo turareba amareference biblique turareba mu byanditswe byera iki ni igitabo cyahumiswe cyahumeswe nihoraho kitabasha kubisha Imana se yobesha Bibiliya se nayo yobesha abantu bokora kufisha abantu wobesha abantu bokwandika ibindi bitabo muri defense bamwe bazabakorisha ariko uyu mwuka wanditse iki gitabo wanditse iyi bibiliya iyo ndiyo basha gusubira chef moyo kubera iki uko numva ufite umwuka w'ijambo ry'Imana kubera kutabaye pasteur bo ibibazo byo kuba pasteur nta mpamvu naka ibi aba bantu nawe kuyobora nabo nziko nzabahembera ni nzabaru nimba yobora neza akazabarukana ndabizi neza yuko umuntu bazahemberwa guhera ku nzu ye tekereza abantu nari ntwaye mbwiho abo bantu nimba yobora ntababwira ibyo kwitondera n'amategeko y'igihugu hanyuma pasteli nawe akatubwira iby'amabibirike akatuyobora kuzaja mu ijuru akatwereka umusaraba ibyo bintu bizaba ari bizima kandi abantu bose ndi wa pasteli ijambo ni ngombwa mu pasteli yigishe tubyumve icyo gituma nashatse ngo reka dusome amagambo nagiye nasoma kuva turi hano nasome ijambo cyane rivuga ngo batwitse hera hawe batwitse bagize urugomo aho twasengeraga ngo kandi ngo baribwiye ngo reka batwirukane ngo badusengere niko bibwiye kwimura abantu mu magunda bibwira kwimura abantu mu gateja bibwira kwimura abantu ku igiti kwa ndasumbwa bibwira kwikura abantu kwa mutanga mu gatanga bibwira gukura abantu mu rubuga mu basegege bibwira gukura arevera muye mu gitoga uzi ama reconciliation yakoreye revera muye rubirigisha ariko byabaye ngombwa barabimura ibyo byose baribwiye ngo reka tubasenye ngo hanyuma bagende ariko ama reference biblique yagiye atangiye umwe urakoze arakoze cyane chef Muhire turagushimiye kuri radio na televiziyo Murage kuri ikiganiro ubashe gutanga abadukurikiye murumva amagambo kutari meza murumva icyizere chef Muhire avuye kubaheza hanyuma nubwo ubutumwa bwa nyuma ushobora kubwira abantu badukurikiye bijanye n'ama verse biblique uvuye kubabwira murakoze ibihe byinshi tuzadutanga ama recommendation tuganira abantu bavuga makuru y'imisada ariko uyu munsi iki gitondo cyiza tituri ku makuru y'imisada tituri ku makuru yo kutwoherereza tituri ku makuru yo kudutabara turabizi neza kumwohereje ibintu abantu bararya mwohereje ibintu abantu barambara mwakoze ibyo mwarimu ari gukora ariko mwakoze inshingano zanyu natwe twakoze izacu ariko noneho rero recommendation y'uno munsi nababwiye ko tutarora recommendation y'uno munsi ni ukuvuga ngo nimugende abantu bose abacu bose bari hanze mugende musenge Imana mudusengere abari muri ino misozi miremire n'imigufi musengere abantu bari mu Ibogobogo musengere abantu za Uvira za Bwegera musengere abantu amatorero y'Imana azongere yubakwe kambere abantu bazongere bagabwe baza hanyuma abapasteli bacu mwese muri muzoze kugira ngo mufate indege muze kuvuga ubutumwa kandi amatorero abantu bazongere batahe kugira ngo ijambo ry'Imana ryo nyine hazaba insinzi ijambo ry'Imana bitavuye ku nsinzi z'abantu kuko ijambo ry'Imana bibiri zivuga ngo ni inkota ikebera mu giyombi iyo ni inkota ikomeye ijambo ry'Imana rirakomeye ryo tunanira rirakomeye abantu kuri yumva riragoye ariko tekereza ijambo rivuga ngo ni inkota ikebera mu giyombi rirakomeye ntawo rihangara ngo kandi ntawo rigera umugeri umuhundo rirakomeye turasaba abantu bose rekomandasiyo yacu abatwumva basebe dusengere
haba mahoro meza n'abacu bose twagiye dukorogana muririmbye yaravuze neza ngo ni navyo omba kweli na Joaski yariyo memba kwabo na Joaifanye umuririmbye ga abaririmbye bagiye bavuga neza cyane bagende batusengera Imana abatuye muri iki gihugu n'abaturanyi bacu twakoroganye bari bavuze ngo bagiye badutwikira amazu ariko Imana izongere twese izatugira umugambi mwiza kandi hazaba ibintu bizojana n'ibintu by'imbabazi tushakisha ukuntu hagomba kuba ibintu zo kuzongera abantu bagatura namwe abari hanze bose abatumva bakazongera bagataha abantu bakazubaka za rugezi bakongera bakubaka za mini bakongera bakaja bakazubaka inganje amakanisa ya mbere inganje yasabuze akazongerwa kubakwa neza neza za rurambuzi kubakwa mibundi kongeri kubakwa kamombi kongeri kubakwa indondo yose bijombo zamura ama conference yose ya za metodista kongera gakora ama conference ya za seripa gakora za kadafa gakora za kadisa gakora amatorero yose za seperis aba matorero yose y'Imana yabaye muri iki gihugu za vivane Imana ikagira umugambi mwiza turabashimiye neza abatwumva ama recommendation yacu muri rimbye yavuze ngo mbe yaduye wakwishimirire twebwe tubahaye recommendation yo kudusengera no gusengera abantu ukuntu idaimoni yateka mu karere murakoze urakoze journaliste urakoze Imana ikugirirene chef muhire mishake turagushimira Imana igumusha Umurage TV.